Yes, reka twizere ko mumeze neza, reka twizere ko muri amahoro mwese mukurikira Baraka TV munayikunda. No munsi wa turuka itariki 11 z'ukwezi kwa 9 turi ahangaha imwirimbi ry'irusororo nkuko mwamaze kubibona ku mashusho yacu. Ndi Albert Niyonsaba ni Baraka TV nk'ibisanzwe. Gusa no munsi ntago ndaza kuba ndi njyenyine, ndi kumwe na Esther. Niwe turi kumwe, turaza kubana nk'iki gikorwa tubagezaho uko umuhango wo gusoza cyangwa se gukura ikiriyo cy'umuhanzi Jay Polly umaze icyumweru ndetse n'iminsi ibiri niba ntibeshye atuvuyemo cyangwa se yitabye Imana. Jay Polly rero yari umuhanzi, amazina ye asanzwe yitwa Tuyishimiye Joshua. Ni umuhanzi yarukomeye hano mu iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, yamenyekanye mu njyana hip hop, yagiye arimo indirimbo zitandukanye. Yatuvuyemo rero, ariko akaba hari bimwe asize. Nta muhanzi upfa. Rero turi hano irusoro, twaje kumwunamira cyangwa se twaje gushyira indabo kumva nkuko muri kugenda mubibona ku mashusho yacu. Abakunzi ba Baraka TV nimuveho, turaza kubagezaho n'umuhango wose wose uko wakabaye. Harimwo ari kumanuka, abo turi kumanuka tujyana indabo kumva, murabibona. Nabonye abahanzi batandukanye ba Bulldog, nabonye umugore wa Jay Polly, mwabonye n'abandi banyamakuru bagiye bakomeye hano ba Lucky nababonye, ndetse n'abandi mwagiye mubona. Nk'ibisanzwe rero, nkuko ndi kubikubwira, ni igihombo gikomeye ku muziki nyarwanda, ni igihombo gikomeye ku bahanzi bakora hip hop, kuko Jay Polly ni umuhanzi tutatinya kuvuga ko yakoze ibikomeye mu muziki wacu w'u Rwanda, by'umwihariko muri hip hop. Nta kundi rero nyine, Imana yamukunze kuturusha, niyo mpamvu yamwishubije ku itariki ebyiri z'ukwacyenda, nibwo Jay Polly yavuye mu mubiri aho yarasanzwe afungiye imageragere. Rero yaje gupfa n'ubundi ajyanywe kwa muganga yitaba Imana. Uno munsi rero harashize icyumweru turimo twibuka umuhanzi Jay Polly. Uno munsi rero twakuye ikiriyo, nibyo ngibyo. Ibindi muragenda mubikurikirana gahoro gahoro, ngo wenda dukomere twese, dukomezanye n'abandi. Tuyishime Joshua aracyariho mu bihangano bye, tuzamwumva, tuzamukurikira, tuza abamushyigikiye n'abamukunda. Turizera ko iki ni igihe ahubwo cyo kwereka imbaraga z'uko twamukundaga. Ndagira ngo rero mbere yuko tujya gushyira indabo kumva, twongere duhaguruke tumuhe umunota wo kumwibuka. Twese tumuhe umunota wo kumwibuka dutuje, twese kwibuka buri muntu wese amuzirikana, aho mwahuriye, ibyo mwaganiriye, ijambo rya nyuma mwavuganye, indirimbo ya nyuma yasohoye, niba mwari muri kumwe muri studio, mu modoka, naho yasohoye, aho hose aho mwahuriye, ubyibuke, tumuhe icyubahiro uyu munsi, kuko tutakiri kumwe nawe mu buryo bw'umubiri nubwo mu buryo bw'ibihangano bye, tukimukurikira kandi tukimwumva. Twagiye tumwibuka umunota umwe wo kumuha icyubahiro. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo nsabe abantu bazanye indabo twegere igituro. Nk'uko mubyumva cyangwa se nk'uko mubireba kuri kamera zacu, igikorwa gikurikiyeho ni icyo gushyira indabo kumva Jay Polly ahashyinguye ahangaha isororo. Nk'uko nabikubwiye, urabona abagiye bwa mbere, urabona mumamagaza aho ngaho n'umusore, abangaba bari kumva Jay Polly ahangaha niho ashyinguye irusororo. Tubibutsa ko kunamira Jay Polly bitarangiriye, ntabwo birangiye, ushobora nawe kuzabikora nyuma y'ukwezi, iminsi runaka, rwose urabyemerewe umunsi ku munsi. Biraba Jay Polly ntabwo ari ubwa nyuma turi bumwibuke, si n'ubwa mbere tugiye kumwibuka. Abakunzi be bakundaga Jay Polly, bakundaga umuziki nyarwanda muri rusange, bakundaga hip hop. Rero mubona n'umugore we babyanye, uriya mwana nawe uje ni umwana we wa Jay Polly w'imfura wa mbere, umukobwa bagiye gufatanya na mama we, nabo bunamire se cyangwa se bashyire indabo kumva ya Jay Polly. Murabireba ku mashusho, barabikoze, ntabwo byoroshye,
ariko nyine nta kundi imana iba yamukunze kuturusha imana iba yamukunze kuturusha ikamwisubiza ku ijambo ry'imana ribigira riti wavuye mu gitaka kandi uzagira ute uzagisubiza uzagisubiramo nuko ijambo ry'imana ribitubwira nuko ijambo ry'imana ritubwira Jay Paul we yaranduwe n'ibikorwa byinshi bitandukanye ukajya mu isi gutyo gusa usiga ubuhamya bwiza usize inkuru cy'umusozi njye uko mbihamya cyangwa se uko mbizi Jay Paul afite inkuru nziza imusozi namutangira ubwo buhamya yari umugabo uca bugufi wari umugabo uzi kubana n'abantu aho rero mureba kuri kamera zacu n'umugore we babyanye uwo mwana muto mubona kuko Jay Paul nuko mwagiye mubikurikirana mu mashusho yahashize cyangwa se mu indi mihango yashize cyangwa gushyingura ndetse n'indi mihango yakurikiyeho afite abana babiri kana akivuga ati I love you daddy ariko ugiye kare nibyo nibyo mu buzima bwo ku isi ntabwo wakifuza kuba wagenda ariko nyine umuremyi wacu cyangwa se umuremyi w'ibintu byose nuko aba yabitegetse nuko aba yabishaka Pasteur yavuze ngo ntago twabura nya imana atibaza ati cyabikoreye niki nuko no muri ntago uzimpamvu wavutse niyo mpamvu nyine tugomba kubyakira uwo ngo mubona nawe ni famiye ya Morris usanzwe ukora kuri RBA no mu makuru wa RBA nawe agiye gushyira nabo kumva ya Jay Paul nkomeza no kumwibuka kumunamira ntago birangiye nkuko nabikubwiye kimwe cyari gishize n'undi turi mu kiriyo ariko kwibuka Jay Paul ntago bizigira birangira nkuko ndi kubikubwira muri kugenda wibona mu mashusho n'abandi nabo bagenda bakomeza baza bashyira intabo kumva ya Jay Paul iracyari Baraka TV nk'ibisanzwe ndarben yasaba kubwiye ko ntari njyenyine ndi kumwe na Esther niwe tufatanyije anga yusorore turaza kuba turi kumwe gatanu kuri kandi uwo nguwo mubyeyi mubi kubona ni murumuna wa mama Jay Paul cyangwa se ni nyina wa Jay Paul nawe bashije gushyira indabo kumva tishimi Joshua ntago byoroshye ni mu kiniga ndetse n'amarira menshi cyane ntago byoroshye birumvikana ariko mu kwihangana no kwihangana dukomeza abakunzi b'umuziki nyarwanda ariko by'umwihariko umuryango wa tishimiye Joshua ariko dukomeze tubihanganishe ni ukuri imana ibizi impamvu imana ibizi impamvu y'ibi byose twebwe twakifuje ko umuntu tubana nawe ubuziraherezo ariko nyine nk'uko nabikubwiye abaza abayaje ku isi tutabigezemo uruhare nta n'umwe wamuhamagaye niyo mpamvu nyine no kugenda wamuremye atatugisha inama ntago atugisha inama ujya kubona ukabona yagiye nta kundi baba wabigenza rero nibyo n'isi tubayemo tubura abacu tuba abo twakundaga ariko ni ukwihangana muno dukurikiye muno kureba uyu muhango wo gukurikira cya Jay Paul ndagusaba kwihangana cyane ndagusaba kwihangana ukomere ni Bulldog nawe ni umuhanzi nawe mukuru wabanye na Jay Paul baziranye byinshi uzo muzikira bazi muri Tough Gang bafite byinshi baziranyeho hari ukundi nawe wazi umuziki nyarwanda cyangwa se uratangiye kukwikira kera ndibwira ko ntacyo wabura uzi ko abahanzi bombi bafitanye amateka bamwe na bamwe nyine bitabiriye uno muhango wo gushyira indabo kumva ya Jay Paul cyangwa se ya Jay Paul ashyinguwe anga yusororo nkuko bimeze hari ibitangazamakuru byinshi bitandukanye nagiye mpabona abanyamakuru benshi bagenzi bacu nagiye mpabona ndetse n'abandi bantu benshi inshuti za Jay Paul abo biganye n'abandi bamutangira ubuhamya Jay Paul yari umuntu mwiza yari umugabo uzi kubana yari umugabo mu by'ukuri w'indashyikirwa nkuko mwagiye mubira mu buhamya dukunda kuvuga kenshi ibyiza by'umuntu agiye rimwe na rimwe niyo mpamvu abantu bakeka ko tunabeshya ariko Jay Paul ntakubeshya ni umugabo wacaga make acaga bugufi yavuganaga n'uwo ari we wese Jay Paul acaga bugufi aho ugiye Imana ikwakire mu ba Jay Paul
manywa kire mubaye pastor ari kudushira imbere y'Imana senga cepori rwose ashura bishaka gushoboka ko yagiye atitunganyije cyangwa se nahubuze umunsi ariko reka tumusabire cyangwa se dusabire urema urugera waduhanze kugira ngo amwakire mubayo nuko amwakire mubayo ibicumuro byose yabarakoze Imana ibabarire cyane pastor reka tumushimire cyane mu isengesho ari kudushyira imbere y'Imana ase ari kudusengera kugira ngo ababaje gukora kino gikorwa cyo gushyira indabo ku murambo cyangwa se ku mva ya Jesori babashe gusubira mu byicaro byabo cyane ko turatadukomereza ibindi bikorwa hari mu rugo kwa Jekora aho yari atuye Kibagabaga niho turaza guhita dukomereza ntabwo byoroshye nk'uko mubibona kuri kamera zacu ntabwo byoroshye amarira ni menshi yaba abakunzi ba Jepora abo mu muryango we abageze abahore na Jepora mu by'ukuri murabibona ko atari ibintu bitoroshye ntabwo byoroshye kuba umuntu wawe ndabizi nk'uko bisanzwe rero cyangwa se nk'uko nabibabwiye nituvanga turahita tujya kwa Jay Paul aho yari atuye Kibagabaga nk'uko mubireba rero umuhango wo gushyira indabo kumva urarangiye ubu turatashye tugiye kwerekeza Kibagabaga aho Jay Paul yari atuye naho nituhagera turabakurikiranira umuhango uko uri bugende gatanu ku kandi ni Baraka TV wapfa kudakuraho kuri Baraka TV urabona byinshi bitandukanye ndarbenyosa ndacyari kumwe na Esther ndacyari kumwe na Esther niwe turi kufashanya kugira ngo tubageze ibi gatanu ku kandi nk'uko nabikubwiye rero ubu tugeze Kibagabaga kwa Jay Paul aho yari atuye ibindi bigiye gukomereza ahangaha ndaza kubikugezaho gatanu kuri gatanu we icyo usabwa ni ukutava kuri Baraka TV ndabikugezaho uko byakabaye tugeze rero naho Jay Paul yari atuye ni mu rugo rwe rero niho tuje gusoreza ikiriyo niho tuje gusoreza iminsi irindwi twarimo murabona Valence Papi urabona Nopcha nyiri Country Record ndetse n'abandi benshi cyane bagiye bitabira abantu benshi batandukanye nk'uko mwagiye mubibona kuri kamera zacu abanyamakuru mwababonye reka ndeke kwizimba amagambo rero kugira ngo mubashe gukurikirana umuhango uko uza kugenda nk'ibisanzwe kambareke mukurikirana umuhango uko uza kugenda turabashimiye uburyo mwitabiriye igikorwa cyo kugira ngo muze dusoze ikiriyo turi kumwe mwese turashimira itangazamakuru turashimiye abavandimwe inshuti ababanye na Tuyishime Joshua mwese mwageze aha turabashimiye abo tutari kumwe mu kanya tuvuye gushyira indabo ku mva ye mu rwego rwo kumugaragariza ko tukiri kumwe nawe umuhanzi arapfa ariko ntiyibagirana ibihangano bye twabyumvise n'ubu tuzakomeza tubyumve turi kumwe n'urubyaro rwe turi kumwe n'abanye n'abana ababanye nawe kandi mwese tubahaye ikazi dushimiye abantu bose mu ngeri zose abari kure abari hafi n'abandi bari buzi Imana iduhana umugisha dufite gahunda iteye itya tugiye kumva tugiye gufata umwanya wo kwiragiza Imana tutari kumwe n'Imana byose ntabwo byagenda neza turafata umwanya twumve ubutumwa bwiza turashimira Imana ko Tuyishime Joshua yasize indirimbo nziza cyane kanya baze kuyiducurangira rwose y'Imana yerekana ko urugendo rwe yaruteguraga neza kandi nk'uko yajyaga abwira abantu hari ikinyamakuru nakurikiranye ejo bundi yavuganaga na bati nyamara njyewe nubwo mumbona gutya ndi umukristo wa ADEPR kandi nibyo yakuriye muri ishuri ryo ku cyumweru
mu rusengero ababyeyi baramubyara bamumurikira Imana nka kumwe umwana wese aza mu rusengero agasengerwa ibyo tu iby'abana bacu bakora nyuma zose byari byose baba baregerejwe Imana nayo mpamvu natwe mu kumuherekeza tutagiye kure y'umugisha yaharazwe n'ababyeyi wo kumukurikiza amasengesho no gushimira Imana ko imuhaye iherezo ryiza kandi nitutagwa isari tuzasarura abo twabuze tukibakunze tuzababona kandi mu tuzabona nawe arimo twagira ngo rero duhaguruke twese mu mwanya turi kumwe abo twari turi kumwe hariya twongeye dufata umwanya wo kumwibuka ndagira ngo aho turi twongere dufate umunota umwe tubitekerezeho aho mwahuriye aho muzi ijambo rya nyuma yakubwiye twe tutamenya iyo yasize muvuganye ubishyire ku mutima ubitekereze uvuga uti nubwo utakiriho ariko nifatanyije nawe mu kukwibuka tujye gufata uwo munota tumwibuke kandi dutekereza ku iherezo rye Imana yamusaruye tukaba tutakiri kumwe kwatangiye urakoze cyane Imana ibahe umugisha reka nsabe pasiteri asenga Imana tugihagaze narangiza turaruhuka twicare adusomere n'ijambo ry'Imana ubundi mbabwire gahunda ziri bukurikireho urakoze cyane turagushimiye Imana yacu wabanye natwe muri gahunda zose z'uyu munsi ntacyo tugushinja kuko ntacyo tadukoreye turagushimiye ko no muri uyu mwanya ukiri kumwe natwe turagusabye kugira ngo ukomeze kudufasha muri uyu mwanya gahunda zose zisigaye tuzishyize mu maboko yawe ukomeze kubana natwe gukomeza imitima yacu muri byose ibyo tubisabye tubigize mu izina rya Yesu amen murakoze cyane bakwicarira reka dukoreshe umwanya wacu neza kandi biragenda neza ijambo rya mbere twavuga ngo nitwa Pasiteri Nsabimana Pierre nkabamagaze hano rero muri uyu mwanya wagombaga kuba urimo Apotre Harerimana Joseph utabonetse kubera impamvu z'akazi kenshi dufasha hanyuma batuze twumve ijambo ry'Imana ntabwo turi butinde aravuga ngo mbona abapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe nuko igitabo kirabumburwa kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa ariko igitabo cy'ubugingo ari cyo gitabo cy'ubugingo abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze inyanja igarura abapfuye bo muri yo urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri iyo nyanja yakumuriro iyo nyanja yakumuriro niyo rupfu rwa kabiri kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yakumuriro mwakire neza ijambo ry'Imana buri hano turi abantu baturuka mu madini atandukanye mu myemerere itandukanye ariko aho waba uturuka hose aho waba usengera hose ngira ngo yaba shehe yaba padiri yaba pasiteri nta numwe urakubwira ko kuri Yesu uzayituraho nk'umusozi buri muntu wese
abizi ko ayiriho ari umugenzi abacumbitse hano kandi igihe umwana w'umuntu amara ni igihe gitoya ntabwo ari igihe kinini ibyo turi kuvuga hano rero turi kubivuga kubera tuyishime Joshua ariko ntabwo ari we turi kubibwira ni twebwe turi kubwirwa bari hano Joshua yamaze gusoza urugendo rwe nkuko natwe twese turi hano tuzarusoza iki jambo ry'Imana ritubwiye ni iki rero yaba ari umuntu woroheje yaba ari umuntu ukomeye yaba ari umustari wanditse izina ku buryo isi yose ishobora kumuririmba nagira ngo mbabwire ko iminsi yo kurama k'umuntu ni mikeya cyane bishatse kuvuga iki aho tuvuye irusororo twahabonye imva z'abantu benshi batandukanye abanyabwenge bize baraminuza abatunze bari ubuzima mu bishoboka byose baragerageje ntacyo batakoze ariko ubutunzi icyubahiro izina bya bindi bita hiti bya bindi bita gutwika urwego rwose wazamu kukageraho nta na kimwe gishobora gukumira urupfu ngo rukurweho rwaje nta kiguzi na kimwe gihari kiriho waruha ngo rusubirire yaho kandi ari wowe waje gutwara icyo bishatse kuvuga ni iki rero twishime Joshua ntabwo yabaye intwari y'umuryango gusa ntabwo yabaye intwari y'igihugu gusa yabaye intwari y'isi yabaye intwari y'isi hari umuntu usomara kuvuka akazarinda apfa n'umudugudu utamumenye ariko mpamvu tuvuga ko yabaye intwari y'isi nkuko umuvandimwe wahoze abitubwira mu butumwa yatambutsaga ubutumwa butandukanye bukora ku mitima y'abantu yaba ari ubujyanye n'ijambo ry'Imana nk'uko iyo ndirimbo turaza kuyumva mu kanya yaba ari ubutumwa bushishikariza urubyiruko kuva mu biyobyabwenge gukora imirimo itandukanye ubutumwa bushishikariza abagabo n'abagore kubana mu mahoro ndatekereza ko nk'uko nabivuze turi rusororo no mu binyejana bizakurikiraho twishimire Joshua ntabwo azibagirana ku isi ijwi rye rizakomeza rivuga ubutumwa bwe buzakomeza butambuka cyo nshaka kuvuga niki kugira ngo nsoze rero wowe uraha igihe umaze urakize ariko icyo ushigaje ntabwo ukize bishatse kuvuga iki njye nawe tugerageze igihe dusigaje tukibyaze umusaruro tugerageza kubana neza n'abantu mu mahoro kugira ngo igihe tuzayivamo tuzasige inkuru nziza tuzasige tuzagira ikintu dusiga mu mitekerereze y'abariho n'abazaza tuzagira imbuto tubiba izasarurwa n'abazadukurikiraho ariko ikaba ari imbuto nziza nicyo bishatse kuvuga abari mu mazi inyanja zari yabacu twabuze babandi twabuze mu gihe cya genocide ya 1994 yakorewe abatutsi ubwo bajugunywaga mu mazi bazize uko bavutse abo twashinguye tukabaherekeza n'umutima ukunze tubishaka twumva tubabaye ariko tukabaherekeza mu marimba atandukanye abo ngabo hari umunsi one day uzajya kubona ubone murakubitanya amaso ku maso isura ye wongere uyibone bibiliya rero ivuze iki yaba bazaba bakiriho muri icyo gihe cyangwa se babandi amazi yamize ubutaka bwamize ngo umuntu wese uzagaruka ku isi azagaruka aje kubazwa ibyo yakoze umunyarwanda yacimugana aravuga ngo gira neza wigendere ineza uzagira gute uzayisanga
imbere ariko burya ni nabi ntabwo isibangana ahubwo nayo byanze bikunze yisanga imbere urasarura ishatse kuvuga iki rero agahe gatoya imana igutije gerageza ubibe ineza uzayisanga imbere no mu gihe uzabudahari inubibi neza urubyaro rwawe ya neza rwabivye ruzayisarura natekereza ko umuhanzi wacu dukunda ari umuhanzi uherutse kuririmba mu minsi yashize indirimbo yari nziza irimo n'ubutumwa bukomeye nubwo ubwo butumwa ariwe bwasohoyeho mbere uvuga ngo urupfu nicyo kintu kibi rupfu nicyo kintu kibi kuko iyo rugeze ku muntu rukamutwara tutongera kumubona ariko icyo nashaka kuvuga ni iki Joshua aragiye ariko ntabwo azimye bihangano birahari ariko asize n'imbuto aba bana rero aba bana muri kunyumva bavandimwe yemwe ntabwo twaje kwibagirwa tuyishime Joshua ahubwo twaje kumwibuka by'iteka ryose aba bana imbuto ye asize kuko atazimye burundu bivuze ngo aba bana bazasarura kuri ya mbuto nziza yagiye abiba kuri kwa kubana n'abantu neza yagiye akora nicyo nashakaga kuvuga agahe gato ndashoje agahe gato tutazi ko birashoboka ko ejo ari jyewe birashoboka ko ejo bundi ari wowe agahe gato usigaje kabibemo neza ubane n'abantu bose amahoro ube kuri iyi si nk'umuntu utazayituraho iteka ryose ahubwo uhore witeguye kandi umenye nuramuka uvuye muri iyi si hari igihe uzayigarukamo uje kubazwa uje guhemberwa cyangwa se guhanirwa ibyo wayikoreyemo muri kagahe imana yagutijije ndagira ngo mvuge iki rero soza ubutwari bwa twishime ntabwo tuzabwibagirwa nubwo nta muntu ushobora kunezeza abantu bose buriya nta kintu wakora ngo unezeze abantu bose ariko hari icyo wakora ukanezeza imana n'umutima wawe gukora ikikunyuze kikanyura n'imana nubwo kitanyura abantu bose kuko utaremewe kunezeza abantu bose iyo mbuto byanze bikunze igihe kimwe uzayisarura dusoze rero tuvuga ngo umuryango ni mukomere inshuti ni mukomere abana mukomere ababyeyi mukomere hanyuma wa munsi w'umuzuko uzahuza abantu bose tuzawuhurireho ariko tuwuhurijwemo no guhemberwa ibyiza twakoreye mu gahe gatoya imana yadutijije ndumva nasoreza hano ubwira wumva ntavunika hari kiri ijambo rivuze mu mutima wawe uyu mwanya twicayemo hari icyo uvuze kuri wowe uwo tuvuyemo irusororo hari icyo wavuze kuri wowe urwego rwose imana izakugezaho izakomeza ihabwa icyubahiro kubera wowe ndashoje shoje mvuga ngo imana idufashe iri jambo rigira icyo rikora mu mitima yacu tuzahore tumwibuka ariko kandi kumwibuka kwiza ni ugukora ibyiza abahanzi muri aha ndabizi murahari mwabanye nawe mu bihe bitandukanye aho ashoreje aba ariho mukomereza umuryango aho ashoreje aba ariho mukomereza inshuti aho ashoreje tuba ariho dukomereza ariko dukomeza twubaka ibyiza bizatuma duhembwa kuri uwo munsi w'urubanza ndashoje imana ibahe umugisha turagushimiye mana data wa twese uri mu ijuru ijambo ryawe ntabwo rishobora kumanukira ubusa rimanutse ritwibutsa ko agahe dufite ari intizanyo kandi tutazagahora n'iteka ryose ndagusabye kugira ngo ushoboze buri muntu wese uri hano umuhe imbaraga zituma abasha kugira umumaro mu gihe cye kandi udushoboze kubana n'abantu bose amahoro ubutumwa Joshua yaduhaga buri gihe bwa
bwo kutwibutsa ko dukwiriye kureka inzangano tukareka inzika tukareka amashyari ahubwo tugakora tugatera imbere kandi tugashyira Imana imbere mu buzima bwacu twongeyeho n'iri jambo ryawe nibigira icyo bikora mu mitima yacu no mu bugingo bwacu udushoboze gutegura ejo hacu hazaza kandi byose bikore nk'Imana ubikorere kwihesha icyubahiro komeza imiryango gahunda zose komeze kubana natwe no kudufasha kandi turakomeye kuko dukomejwe nawe ibyo tubisabye twizeye kubidukoreye mu izina rya Yesu Kristo amen mani baho mugisha uri ku mutima kandi ntago tuzigera twibagirwa Jay Polly nta ntwari pfa Jay Polly asinziriye ariko ijabiro kwa jambo tuzongera tumubone bro respect Jay Polly twabanye guhera muri za 2012 duhujwe na Amaji The Black cyo gihe nakoraga City Radio kuva icyo gihe nagiye ngenda gake cyane mu bintu bya showbiz ntago nagaragaye muri showbiz ariko twagize umubano uri close hagati yanjye nawe ku buryo nubwo byaba ari igihumbi kimwe afite yambwiraga ati ko ngize iki gihumbi reka nguhemo aya ariko twese dusharing yakundaga kukumbwira ati mu buzima ujye ubaho wirinda gutakaza inshuti atahubwo uharanire ko byibura bwakwira wungutse inshuti ariko nayo yigeho ndabyibuka iyo twajyaga tujya nk'ahantu cyane cyane ari mu bitaramo yambwiraga ati uncungire wa bajura yakundaga kugaterime ati nubona ngiye kujya mu buyobozi bite tunyurusha ibyo bintu ex girarabizi abantu benshi cyane baho muri showbiz barabizi ubwo rero Jay Polly ntagazimye asize abana asize umuryango mugari tuzakomeza kubaba hafi narabyaraga kansura akaza kumpemba baravuga ngo ntazibana zitakomanya amahembe ariko nshima Imana ko Jay Polly nta hantu twigeze dukomanya amahembe cyangwa se ngo bimwe by'abantu tujye muri social media abo baterana amagambo ntabwo byigeze bibaho namwigiyeho byinshi by'umwihariko atabarutse yari afite umushinga wo gufungura radio hari byinshi cyane twari tujye yari afite ariko nibyo koko umugabo apfana imishinga hari ikintu nibukira kuri Jay Polly kikankomeza ko yaravugaga ati tujye tubaho nk'abaho tubeho nk'abariho aka kanya ushobora gupfa ni nabyo byabaye gusa ahari Jabiro kwa jambo musaza tuzahora tumwibuka murakoze arakoze papi atubwiye ubuhamya bwinshi cyane avuze exdira nibuka ko kenshi cyane babanye reka nawe tumuha akanya ataza kugira ngo twamwemye ijambo n'undi wakumva ashaka kugira icyo avuga ntabwo twamuheza mu tugirindiriye indi gahunda tugiye kubamo muri aka kanya urakoze urakoze cyane nitwa Eric exdira Jay Polly yari inshuti yanjye kimwe n'umuryango we abenshi twari ndibaza ko hafi ya bose twari tuziranye muri make rero ntago ndi bwizimbe mu magambo cyane ko ntago ndakomera bihagije ku buryo navuga umwanya munini gusa icyo nibuka ntazibagirwa kuri Jay Polly yari umugabo ufite ubuhanga mu myandikire mu by'ubuhanzi bwiwe ndetse no gushushanya ikindi yari umugabo ukunda umuryango we uhereye ku mwana we w'imfura akageza ku kuri murumuna we imfura ye ni Crystal w'umukurikira ni Chloe ndibuka ko agifungurwa bwa mbere twaricaye ambwira imishinga yari afite ku muryango wiwe yari yasohokanye igitabo nzi ko Sharifa ndibaza ko yarakibonye atwereka ngiye yaransobanurira ambwira ibyo yifuza ku muryango we no guhuza abana be turaganira umwanya munini anyereka uburyo ashaka ko abana be bakura neza akabayobora mu nzira yo gusenga anyereka imishinga yari afite yo kububaka inzu
ifite na piscine yarabinsabaruraga ko abana be petetre ko bakundaga piscine arambira ati ngewe byose ndabizi nzabigeraho gusa imana yamutabara yamujyanye atarabigeraho ariko nekereza ko ibyo asize bishobora no kuzatuma nubundi bigerwaho nzi kuko turi hano twese turi inshuti ze kandi tumukunda kandi yitwaye neza mu mibereho yiwe mu myaka yaramaze ni gake cyane wasanga umugabo w'imyaka nk'iyo yarafite afite ibigo bingana gutya ibyo rero ni bimwe mu byo nabonye ko ubwo atabarutse ari ikintu kinini nasize akoze kandi nizera ko undi munsi wenda tuzabonana tukabasha no kugira ibiganiro bindi turi mu bundi buzima nk'uko tubyizera abakijijwe niyo mpamvu rero nibaza ko ijambo ryanjye hanini ringingira abantu muri hano mwese ko twafata ingabo mu bitugu niko bavuga umuryango mugara asize harimo abana biwe ntekereza ko hari ibihangano byinshi asize mu mastudio harimo ibyo nzi ntekereza ko hari amakontra amwe n'amwe harimo abarimu utaramwishyura ndibaza ko mwakarebye umuryango we mukishyura ibyo mwarimu murimo kuko nzi ko hari abenshi bari bamufitiye amadeni ibyo ndabizi nabihagararaho ndibaza ko natwe nk'abanyamakuru dusigaye rero umuryango w'itangazamakuru Showbiz muri rusange twagashyize hamwe dushakira icyateza imbere umuryango we haba mu bihangano by'aho byandagaye nk'uko Morix yabigarutseho yaba mu byo yagiye asiga binyuranye amafilime yari yakinnye tukabihuriza hamwe tukareba ko hari icyabasha kuvamo cyabasha gutunga umuryango we imbere ahangaha ikindi nifuza nuko twakishyira hamwe wenda akagira uyobora icyo gikorwa akaba igitaramo ngaruka mwaka nge niko mbitekereza cyo kumwibuka kandi amafaranga yajya avamo akajya abasha kugira icyo afasha umuryango wiwe haba rero iyo mishinga yose ndetse n'ibindi byagiye akora mu ijambo rimwe ndagira ngo nsoze mvuga ko uyu mugabo nubwo tutakiri kumubona ariko aracyari kumwe natwe kandi yabanye neza natwe n'intwari ndibaza ko nahagiye ubuzima akomeje imana imufite mu biganza kandi ameze neza ntagapfuye nk'uko turi kugumya tubivuga ahubwo ahindurira ubuzima kuko umuhanzi ntagapfa murakoze murakoze kugira amagambo navuga ndumva binkomereye ariko muri makeya ndashimira abantu benshi badufashe mu mugongo ndashimira abantu benshi twakomeje kubana hano muri iyi minsi itari tworoheye ndashimira abantu bakomeje kujya baza kudufata mu mugongo ndashimira aba hari urubyiruko rw'abajene cyane b'inshuti z'abana banjye cyane cyane Maurice nibo nakomeje kubona batubaye hafi cyane Imana ibahe umugisha ndashimira abaturanyi b'uru rugo rwa Jepoli ndabashimira cyane mbivanye ku mutima iminsi yose nabaye ahangaha ntabwo nigeze nicwa n'irungu ntabwo nigeze nsonza ntabwo nigeze nicwa n'inyota bambaye hafi bampaye icyo nkeneye cyose Imana ibahe umugisha ariko kandi ndizera ko mu mwanya umusangiza w'amagambo aza kubaha ijambo ahari uyu muturanyi utuye hano hafi nyirurugo nizere ko wenda ari hafi ahari buriya nawe arababwira ari muri makeya hari murumuna wanjye ari we wabyaye Pauline na Maurice nawe yantumye kuko twavuganye kuri telefone ngo mbashimire nk'uko umwana we yakundaga Imana n'ubuhanzi bwe bari bushingiye ku butumwa bwiza harimo n'ijambo ry'Imana ngo Imana ikomeze namwe ibagirire neza
murakoze imana ikomeze kubafasha no kubagirira neza fate mukomere ihangane mama no kuvuga ngo iyo ngiye nabaga ntari buneke naramubwiraga bose akabacyura rero Imana iramwakira nta kundi aho ndayo ya Nyagasani nta kosa ribamo burya icy'Imana yateguye nicyo kiba abantu bacu turabakunda ariko Imana ikabakunda kurushaho rero Imana aramwishubije nta kindi tuzosibye kushima rero ndabashimira mwese turi kumwe hano abo twakomeje kubana nabo kuva bitangira nta kindi no kubasaba imigisha ku Mana ikindi nakongeraho nuko buri wese aho yaba ari yatekereza ku muvandimwe akamusabira kugira ngo Imana imworohereze azagira iherezo ryiza nabyo twizera kuko yagiye ari umuntu ubana abantu mahoro adafite ikibazo mu baturanyi ubwo rero kubera Imana twizeye ko ahari ari heza saba rero murakoze abashimiye cyane ndumva navuga byinshi kubw'umuvandimwe ariko n'ubundi nta kindi kirenze kuba twamusabira Imana saba murakoze cyane arakoze umuturanyi mwiza kandi nawe warakoze cyane hari byinshi cyane umuryango twibuka mwagiye mufatikanyamo igihe kinini cyane ndatekereza ko hari ijambo nyamukuru umuryango wa Pierre uza kukubwira cyangwa uza kugezaho twagira ngo twumve akarika kuri ku mutima ariko mu byo ushimye twe dushimye ibirutaho dukurikije cyane uko wabanye na nyakwigendera turacyakomeje rero gahunda ndagira ngo nsabe Morisi niba ari hafi aze kuza yigira hafi noneho tuze kubona tuze kongera dukomeze gahunda reka nongere nibuke ko hano turi kumwe n'abantu basangiye ubuhanzi na Tuyishime Joshua nihaza kugira uboneka hafi mu bo basangiye ubuhanzi bushize twakiriye umuvandimwe Bulldog atubwira uburyo babanye ariko nihaboneka n'undi turaza kumwakira aze kudufasha aza kakumaraho Yeah.
Yeah.
jambo ndi buvuga no munsi ntago ribererere cyane ariko ni nk'ikifuzo kiri ku mutima wanje mu minsi ishize kuva umunsi je yatabarutse nafashe umwanya wo gutekereza cyane ubuzima bwe ubwabayemo ari ku isi ari free n'ubwabayemo ari doctor afunze ndatekereza kuko yari azi Imana bavuga ati iyo umuntu ari muri penitentiary hariya utekereza ku Mana cyane kuko niho ubonye umwanya dushobora kuba tumuri mu buzima busanzwe tukibagirwa umuremyi ariko ntekereza ko hari abanye igihe cyo kuvugana n'umuremyi bihagije kugeza wenda ku munsi yasubiye ku muremyi ntekereza ko kubera ko hariya umuntu aba ari muri agoni ububabare yenda gusubira ku muremyi Imana izabe wenda yaramuhaye umwanya kandi nawe kuko yate kuko ni umuhungu mukuru bizabeho ko nibyo mwifuriza yarabashije kugira umwanya wo gukora icyo twita tauba cyangwa gusaba imbabazi Imana wenda we arasabye kuko mu buzima nobody is perfect azabe yaragize umwanya wo gusaba umuremyi imbabazi z'ibicumuro bye kuko Imana ubundi mu buzima busanzwe iyo umuntu afite umukunzi we biragoye cyane ko waca bugufi ugasaba umukunzi wawe imbabazi ngo azikwime koko bikuvuye ku mutima iyo ari umukunzi wawe ariko by'ukuri so twebwe rero turi abakunzi b'Imana dukunda Imana n'Imana ikadukunda twebwe wenda birashoboka ko tutanayikunda ariko ikomeza ikadukunda ntekereza ko rero muri icyo gihe nk'uko turi abakunzi b'umuremyi nyine niba yaragize amahirwe koko yo kubona uwo mwanya kandi ndabimwifuriza kandi ndatekereza ko yawubonye akaba yarakoze iyo tauba agasaba Imana imbabazi ikamubara kugira ngo ku munsi w'ibihembo ku munsi w'umuzuko tuzongere duhure azabone ijuru twese nabyo byifuriza buri wese uri hano ko twazagira amahirwe kugira ngo umunsi tuzaba turi muri cya gihe tuzasubira ku muremyi Imana izatuhereze kuba twasaba izo mbabazi umuremyi nyine kugira ngo uzajye muri iryo juru kubera ko njyewe ndaryemera ku batabyemera simbiza ariko kuri njyewe niko bimeze so ikindi navuze birahurirana n'ibyo navuze mu bushize cya gihe tony yari afite ibihangano hari kumufasha bisanzwe ariko twese uko tubaho mu buzima dufite ubushobozi butandukanye hari utashobora wenda kwikora mu mufuka muri iki gihe ariko aramukundaga bisanzwe akaba atabasha kubona icyo ari gukora mu mufuka ngo abe yafashisha umuryango ariko hari ibihangano bye bifite uko bikurikirwa bifite uko byinjiza amafaranga kuko hari uburyo bundi ducuruza mu muziki babyita ngo streaming music akagira amafaranga yinjira muri ibyo bihangano udafite ubwo bushobozi bwo kubyinjiza ariko afite uburyo akumva imiziki ye ni milestone nibwo yazaba ashyize ku iterambere ry'umuryango n'abasize uzabishobora azabikore kuko ntibumva Chris Brown aba muri Amerika atakuzi gerageza uzabikore umuvandimwe wari uzi akiri hano ku isi kuko wumva ikinyarwanda cyane kuruta uko wumva icyongereza niba twese turi abanyarwanda ikindi navuga numva hari n'ibindi bihangano bizasohoka wenda yari yarasize muri studio dufite gahunda yo kuzabikurikirana na Maurice n'abandi bose twavuganye muzambabarire ni umwe mu musanzu ukomeye cyane nimwumva byasohotse kugira ngo ni umwe mu bufasha dushobora gukora kame ufite telefone ufite smartphone ushobora kumva imiziki kuri YouTube kuri Spotify n'izindi streaming platforms zose ziriho azabikora mu rwego rwo guteza imbere umuryango wa Jay Polly abana be babiri abadamu yasigiye abana ni ikintu cyiza cyane ntekereza ko ahari azabibona kandi umutima ufasha n'Imana irawubona izabibahembera mukiri ku isi nayo amuritiye ku munsi w'ibihembo abibahembere murakoze cyane n'ibyo nashaka kuvuga murakoze Rodoke turi ku musozo w'uyu munsi twumva ijambo rya Maurice kandi sabe niwe
ari heru muranyuva aka bashimire muri inshuti nziza naratabaje mwarantabaye aka bashimire kuko nafatanyije natwe mukurira mukubabara mukubura ibitotsi mukumwibuka mu buryo butandukanye kugeza ubu hari abantu bakivuga ngo ntabwo tubyemera n'abari live no kuvuga urugero ni nk'uyu mugabo Claude nawe byamunaniye kubyemera ariko nibyo niki cy'umweru tumaze n'iminsi irindwi hano hari ifoto ye aramaze iminsi aho ku muriro sinzi niba mutabona kotsi ibyo sura kubereka ko umuryango wakomeje kubyakira mani mutuza heza mu gusoza rero iki kiriyo cy'iminsi irindwi byinshi ntibuvuga uko twaraganiriye mu buryo bufatika umuryango wa buri hano mu Rwanda yaba ari kutureba online ubufasha bwanyu bwagiye buza mu buryo butandukanye kandi byaradufashije twamushyinguye neza nk'uko twari twabyiyemeje ndetse urugo ntirwigeze rugira inyota muri bino bihe byose ashimira ababigize nk'uruhare yaba ari online yaba ari hano mu rugo yabara abacishije ubutumwa mu ibanga bambwira bati ntabwo dushaka kwigaragaza ariko mwese byatugezeho kandi byabaye by'ingirakamaro kumwibuka bizahoraho cyane ko ari ibihangano byinshi buri wese muri telefoni ye nzi ko afite eda ifoto ye cyangwa se indirimbo ye so kuzamwibagirwa bizagorana ntibizanashoboka cutting it short kugira ngo tudatinda mu gusoza icyumweru nagira ngo bibutse ko hari abana babiri asize b'abakobwa kandi bakiri bato aba bana kugira ngo bazabe inkumi n'abagore bizi u Rwanda n'umuryango biradusaba amaboko yacu twese nk'umuryango uzagira icyo atekereza azajya avugisha ndahari ariko nk'umuryango mu kwiteranya na za mbaraga zanyu igikomeye twatekereje ni uburere bw'abana kuko ikigali ntiduhinga ikigali ntiduhinga turahaduhaha turya ejo tukongera tukajya guhaha ariko iyo umwana yize neza burya uba ufite icyizere ko azibeshaho kandi buriya nta kintu kibutse umwana ko ari imfubyi nk'iyo umuyobozi ku ishuri aje kumubwira ngo ubu ngwino utahe ntabwo wishyuye minerivari ahita yibuka ko atigeze ubundi abwirwa ko atishyuye minerivari agahita abona impamvu ye iyo mpamvu rero niyo tutangiye kujya ubu niyo tugiye kurwana nayo mpaka Kristal na Chloe barangije kaminuza bakambwira bati anko reka tujye gushaka akazi Kristal uri he ngira ingi nta gari birete yawe sibyo fungura kino gipapuro akazi agaki n'ubuse kana n'iminerivari Krista kano bakita bordere ya minerivari bishyuye mu mwunga rero mwaduteye Kristal na Regis yishyura umwaka wose kandi mwarakoze Kuwe kambia. Kuwe sinzi kuzi. Do you know how to open this? Are you sure? Open it. Open, open. Quick, quick. Quick. Quick.
checki sayi. Masih deh. Thank you. Ifeza Chloe muri Good Foundation School na yeshi umwaka wose. Imana kandi. Yes, you see? It was this too. Hano alimi vijitari mjeshi ujuma kushize na umwaka wose. Uye mwudu tani. Jihura kulicha, dufite garanti kwa wana kuhishuri tuwohi reje yu, batazawa deyanje, unaka usi. Bakiga neza batuje na muntu uje kumubwira ngo nami ni rivali yari. Hejuru y'ibyo, inyamasheke nubwo ari kure ariko hari igihe tuzatembera nayo, abazanga na bemereye. Si byo? Ibyo Kristo? Kimara? Mu byukuri rero nyuma y'ibi ngibi reka mbashimire utari twizeye ko aya maboko mwaduhaye tuzakomeza kuganira kugira ngo munatubwire muri rusange icyo dutekere mutekereza twakorana abana kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze gutera imbere yego bagiye kwiga ibindi n'ibindi tuzagenda tubiganira umuryango nimugari ndabibona abana n'abacu twese uzabona Kristal agenda hagati mu muhanda ntazamufotore bavuge ngo dore umwana wapfuye azamushyire ku ruhande mwibutse no kugenda hagati mu muhanda bibi uzabona kure akina mu mvura ntazamureka bavuge ngo dore umwana wapfuye uzamuhagarika cyangwa se ni ukundi kuntu kure tumuvane ku muhanda reka mbashimire ariko kandi ntabwo nakwibagirwa ko buri yari afite umuturanyi mwiza buri yari afite umuturanyi mwiza ku buryo nawe hano hari ikintu tugomba kumugenera madamu w'uru rugo ndamusaba ngo yegere hejuru Mamahoro rugo please come hari imana mu mitima y'ubugingo aba bana baragushimira kuko ubonye umubyeyi wabo nyirakuru Kristal niwe ndamusaba yegere hejuru uretse Kristal kuba afite uruhare agira na nyirakuru kandi n'umukunda umwe hafi cyane hari imana rero yakukeneye mama ndabizi ukunda Kristal cyane Ladies and gentlemen, reka tubashimire abari online tubashimire abari hano tubashimire mwese umuriro wa polimo cyangwa hari iminsi irindwi njyewe mukuru we witwa Jean Maurice reka nshimire mwese mwagize uruhare mu kudutabara uwarize uwababaye uwafashe umwanya wo kumutekereza kugira ngo gutanga inkunga nini akaba ariyo mpamvu ku isaha nsoje icyunamo twari turimo kimwe kirasohojwe dusigarane inshingano zo kumwibuka ufite akababaro gakomezanye si buze bahita akarageza aho ngaho ako kanya uwo turimo dukomeza icyo nzi cyo kitari ukwiyizi
kera najaga ndi mukuru kuruta kure ugiye yakosaga umukubita yarabwira ngo umwe ukubita akarira hari igihe zahagarara muri stade abwira abantu ngo mwese muhaguruke kandi bose bazahaguruka niba utarabibonye Jadi orang ini aja kaya. So, ekornya lo masih jadi mukoro kayak di kampung ini, kau mau siapa, kau mau siapa kujit aja. Soalnya ciri aja, mau apa saja. Ya aku sih, aman sih nih abad baru, masih jadi aku mana aja mas. Aku sih, wira jam waris. Di waktu nanya aku, ya aku sih nenyuruh buku, nenyawe ngiri cincin korba. Ariko dushimira abanyamakuru by'umwihariko cyane ndatekereza ko impamvu bana bashyizemo imbaraga cyane ari uko babanye na Jean Paul cyane mu bintu by'imiziki cyane kandi bakaba barimo gufata umugongo cyane umunyamakuru mugenzi wabo Uwera Jean Maurice dushimira buri muntu wese watanze inkunga kugira ngo iki gikorwa kigende neza sabere Uwera Jean Maurice umuntu mbajije ngo kugeza ubu inkunga abantu bari bafite iyo gushyigikira umuryango bayitanga gute niba agaruke abwire Momo Pay uko imeze imibare yayo niba hari uyandika cyangwa se ubundi abitubwira abitubwire kuko ibyo byose abavuga ati natwe ntitwashoboye kugera bajyabonye ni peteroli ariko hari n'uwazanye inkunga atari zajya muri iyo Momo Pay atari zajya mu ntuza turasaba hano wenda ko bazana nk'ikintu bakaza uwazanye inkunga akayishyiramo hano nta kibazo nsabe umuntu wategura akantu niba hari umuntu wategura akantu akazane menye bajya bagomba ni peteroli ariko hano ni amashanyarazi Eni kesh poro, arakoze Jean Paul. Ari gukizika igitekerezo kuko hari uwo telefone yagora ariko akaba yazanye inkunga gushyigikira. Ari ubifite kuri telefone ubwo araza gukoresha Momo Pay agiye kuduhera Jean Maurice. Komera. Arakoze. Uri tubaza. Arakoze cyane. Yendo uwandika na telefone ya kwandika na akanyenyeri karindwi eshatu akanyenyeri karindwi ebyiri akanyenyeri kane zeru zeru rimwe kabiri umunani urwego iyo ni kode yashyiriweho gufasha iki gikorwa nayisubiramo akanyenyeri karindwi eshatu akanyenyeri karindwi ebyiri akanyenyeri kane zeru zeru ijana na makumyabiri n'umunani urwego nukanda yes urahita ubona haje iyo ripoti icyohereza cyose kiragera ku muryango sinzi neza ko ndi mwaza umuje cyangwa nzasubirira ni akanyenyeri karindwi eshatu akanyenyeri karindwi ebyiri akanyenyeri kane zeru zeru rimwe kabiri umunani urwego murakoze arakoze Uwera Jean Maurice nsabe iyo ntuza ako ka muzane sinzi abantu bari hariya ruguru ariko n'uwo byagora kubona kode yakwibuka nimero ya Uwera Jean Maurice nawe uyifite usanga ayifite ariko dusabe abanyamakuru nk'uko musanzwe mudufasha n'undi wese n'igihe cyose watanga mesaje watwibukira iyo mesaje kuduhera abantu batayibonye cyangwa se batageze aha murazi ko ubundi amabwiriza aturimita kubera icyorezo turimo hari abantu bagomba kuzenda barutaba ariko turashimira Imana ko n'abangaba ubuyobozi bwemeye kutubakira kandi byagenze neza ubwo rero uwo muntu niba sinzi protokole kandi ndumva umuntu bo ufite inkunga sinzi ejoze cyane twasoje abantu bashobora gusubira mu miryango yabo murakoze cyane kubana natwe muri iki kiganiro cyo kubagezaho umuhango
wo gukura ikiriyo cya Jay Polly umaze igihe kigeramo kingana n'icyumweru yitabye Imana. Dukomeza kwihanganisha abanyarwanda muri rusange, umuryango we by'umwihariko. Ntabwo byoroshye ariko niko bimera. Twamukundaga ariko Imana yamukunze kuturusha. Nge ndi Mudahogora Esther kuri Baraka TV. Ciao ciao.